Bakubariye iminsi, bakubariye amezi, bakubariye imyaka.
inifaze muri dry sefa. Haleluya. Zigana ukore kuri Yesu. Muri Yesu harimo byose. Yego. Harimo bya bintu umaze igihe bibaza aho bizaturuka. Muri Yesu birimo. Amen. Haleluya. Bajyaga bakunda kunyitegereza bakavuga ngo ariko se ubwo umuyaga ntuzaguhuha. Ariko nukuri nimurebe ukuntu ungana. Muri Yesu birimo. Haleluya. Yongera kugarukeho muri uyu mugoroba. Ni wari ubyariye hahandi twari turi Cyangugu. Reka dusaba abantu bafite ibiganza bizima bakomera Imana amashyi. Gahunda no kubyigana tugakora kuri Yesu. Gahunda nukugira gute kubyigana nta gucika nihoraho nibigatume uteshuka ngureka Imana n'Imana idahemuka
amaraso bikomeye, amaraso biranga bageraho bantera uturemangingo, ariko ndashimira Imana ko ari Imana imenya igihe cy'umuntu. Yego. Tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo izinze amateka ashaje, izinguye amateka mashya. Wakira ubwo buhanuzi mu izina rya Yesu. Amen. Batuzamurire. Umuntu ufite ibiganza bizima komera Imana amashyi ntacyo bitwaye. Imana yize ubuzima bwacu, intambara turwana ntizimenya, izinze amateka ashaje, dore izinguye amashya ku buzima bwawe. Imana yize ubuzima
gihugu. Imana amashyi menshi aravuze ngo injira mu gihe cyawe, iki ni igihe cyawe. Yesu ashimwe. Ubwo ni ubuhanuzi, mwakira ubuhanuzi mu izina rya Yesu. Iki ni igihe cyo kwinjira mu gihe cyawe. Amen. Mukoma amashyi mu izina rya Yesu. Rero Imana ibahe umugisha.